Jewe numvishe ko mwambiye ko hari sisirendere ya ijana na makumyabiri na gatanu correct akaba n'indi sisirendere ya 250 correct yego harabura kamwe harabura imwe kuko twababwiye enye mubajije eshatu muri zo enye yindi ni 200 umupira ukabutsindiye na kasike kano kanya aba reka tubigushikirize murakoze cyane kasike byano birumvikana ntabwo ushobora kongera kwambara kasike nk'iyo ngiyo ufite kasike nshyashya mushikiranye nayigushyiremo fashe pa mushyiriremo kundeba nawe sije kuyimushyiriramo agiye kuyimushyiriramo ayimushyiriremo kasike neza cyane abashanye kare b'abamotari ndishimye cyane iyi kampani ngiye kuyamamaza kandi n'iriya moto nayikunze y'ijana na 25 ndabona yatwara abagenzi ni moto nziza cyane ushobora gukemura ibindi bisobanuro iyo ni nimero yacu ushobora kuba watubarizaho ndashimiye murakoze cyane abamotari mu kanya gatoya ushobora gutsindira kasike iyo ni iya mbere icya kabiri ushobora gutsindira umupira ibyo byose ni poromosiyo vuba ku minsi mikeya Malawi na Tanzania n'u Rwanda kugeza ubu ngubu King Lion niho imaze gukorera tucemo twihuse mu Burundi Kenya Congo Zimbabwe iyi moto yacu ikaba ifite Jaga wewe ubwo bwa moto dufite moto nyinshi cyane. Cyangwa itwa kama moto. King Lion eh? Yes, right here the gentleman. I ready. Atwa tete moto zimeze neza shaka tuba kutanga macheya. Kongo siwe se kuti vote. Banze baramure gato ya sha. Yes, right here King Lion. Nikola yeta. Baita King Lion. Sama tu beri mana musa kifu Baik tak kik beri ane Kik beri ane What's up bro? What's up gentlemen? Masa beri kakul diri mese Baik tak kik beri ane Baik ni omat coba beri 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 Nesa moto zanyu z'iki n'iki mwazivuyeho kubiri Nesa moto ni kuno zisa Ifita kuzi zisa ndora Wallahi Icha kabiri moto Moto za moto na hosho mutoramo Ichi nita njizibo Zirika kuro Tekisha nikani Wasa kuro ngo Zirika kuro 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 aka kanya tugwaye ikaze muri King Lion wemerewe kuzagaruka yese reka twakire undi mwe MC Nice abaze undi mumotari wiyamini ahangaha nawe n'umukozi wacu bamwita MC Nice arahari uyu we ararenze ntuzane burage abafite ikibazo ntuzane burage abazane undi muntu ugitsindire kasi yese Siba bimeze ariko n'ubwo bwa papa waje ni King Lion ntabaye baguye umuhanga sitwavuze kuva cyane mana ibaze ko umuntu mata witwa mazina y'ushira shira ko ibe ushira shira ko wendi mata fite ni yawo oya eh ntagari yawo eh naka wakwihera motos hari kibazo eh awugize neza eh batse ubatse ziri hano batu bamaze kutubwira amako yazo ufite mo 75 tukagiramo iyo bita
magana abiri tukajya magana abiri na mirongo mirongo itanu none dufitano turi fani tubiri watubona ntabwo turatandukana kabisa bitewe biba bitewe na moteri yatwo cyangwa n'umwarimu arimo uvuga biteze zayo ariko kubera harimo itandukaniro ntekereza ko biteze yayo ishyirishwamo amano ushyiramo ujyana hasi ariko uyu motari ashyizemo akantu shyizemo akantu ko kwisabira amanota wabibonye shyizemo akantu ko kwisabira amanota ngo nubwo ntari mpari ako kantu k'amano reka irani umotari wumva nawe barakuba baramupfuke reba rero abantu bakora reba abanzi bawe ni abangaba ubamenye ntabwo abanzi bawe ni abangaba uretse dije uri tayari dushyiremo akantu nyine duhita tubyumvira wowe wani tu kigali ntabwo ngenda ku magare ntabwo ndagura imodoka singenda na kuri moto